cuando usted llevara basaba. Wa undu tare barabasawa. Halo. Wa daje nziza ndi kureba ngo kugipanga. Wa undu tare barabasawa. Ndaje ngiye kwagira ari. Bujura ari basha. Tuzi kicira cyane mana. Asimana amazo gwo mu gisa nsubi nsubi kicira cyawe koko. Mana usubi kicira ni doze bimwe tabyiri. Mwe tabyiri hari giri korodoni. None se ubundi ko mbaye mwe tuzaje tipe. Narinzi mushyire mana imaze kuzima dodera. No sura garuka mbaye. Ni sina sipo zanje ajanye. Mana tuzi kicira cyane mana nige. Ihangane kabisa ihangane. Ahubwo ni bushaka nawe umbwire ngushakire setara hano akoraga kakiru kandi akeka nawe umuntu ahakorera. Mana wakimaye tukazavugana ubuta. Oya ntago byakunda. Ndi bangomwe ngutumye abantu baza bakansanga nganga bagasanga tumwe turatonga nabi kicira cyawe. Iyuma ni kicira cyaho ngo tsero numva ibintu murambwiye. Mano zamasa na mazana ni usenga na ikore. Akose vita bya uri muraza ngiri cyo tuva mu nzira bwa ngaba ndira abantu bemo baraza ngaba bazudusanga nka turimo turaganda turimo turagira gute uhanditse ngikorera amafaranga aho bimeze bite. Igiceri ni muraza unyaka igiceri igiceri cyase nka nicyo waza uri murahubira uza amafaranga umuntu aba yakoreye kuva mu gitondo. Sumu ntiyakize. Igihumbi bibiri bitatu bine ibihumbi bine niyo amafaranga ushaka kugira ngo igiceri cyase nka noneho. Igiceri cyase nka nicyo muraza uvugira amagambo angana gutyo wavuze reka urwirungu rwakurenze muraza uvuga amagambo menshi kuma njye kuyabitsa kuri banki ngo tuzavugana nzana kurangira ikirakarega nakurangira n'ikiraka nta birenge si byose igiceri cyanyama ase ko muri kiremeze bite ase ko muri iki ase wandite kandi iwe sha ase bamaze kumfata gatatu kose ibino bino ngiye kuvamo rwose none ngiye kujya mu bujura kuko ndabona none n'abi nabi urabibasha rwose ibintu byo kwigira mu myenda abana ntabivamo pe